aka kanya ndi imbere y'ubwiza bwawe mwami ndaguhamagaye kugira ngo wongere umanuka aka kanya haleluya mu izina rya Yesu Uwiteka nciye bugufi imbere yawe naje imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo wongere undengere mwami ndakumva papa haleluya ururuka mwuka wera ururuka ndakumva aka kanya ndagukeneye data gira ibambe n'imbabazi ndi umunyabyaha ariko mbabarira naje imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo umbabarire data nciye bugufi mwami kugira ngo umbabarire ngirira ibambe n'imbabazi data watanze umwana w'ikinege kugira ngo amene amaraso kandi nanjye muwe yameneye ndimo mu izina rya Yesu ndagukeneye muri aka kanya muri ubu butayu data nongeye kuguhamagara njya nkubona bitandukanye ahantu henshi ariko naha naje ndagira ngo nkubone mu izina rya Yesu akiranze Uwiteka Mana nyine Mana ikomeye cyane data urera bashoboye hama haleluya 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 amen wasani karibu urakoze mukobwa wanjye Imana ikomeze ikumbera umugisha amen mu bihe bikomeye niho abakomeye bagaragara haleluya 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 Mana Mana mukobwa wanjye Imana hari ikintu kimwiretseho ugiye kuba ukomeye Imana igukora ubukora amen haleluya icyo wasengeye Imana irambwira uyu ni umunsi ati igihe wazengurukiye cyose haleluya ati igihe kirageze nabizi kandi yarabibonye iyi niyo nzira haleluya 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 amen ma pasteri uyu ni umukobwa nakubwiraga Imana iguha umugisha Imana iguha umugisha inzira wahisemo ni nziza amen wamubonye wa mukobwa wacu bora karibu gakoze nase kutabara utakiboneka bora ijambo ry'Imana riravuga ngo ati hazabona ishyano uva wese mu bwizerwa bora uracyari mu bwizerwa insengero mu rugo bora mu rugo ntabwo hahagije none se ko insengero bazifunze urageze ijambo ry'Imana rikongera rikavuga ngo igihe kirageze ubwo abasengera data mukuru no mu mwuka bazaba bakimusengera haleluya uyu musozi haleluya kama tugusengera haleluya uyu musore wawe ni umurangi ni wahe uri umurangi kandi ugiye kumusengera kandi ari muzi gusengera abantu batukana basaze murasengera kandi kama nawe ukeneye agakiza ukeneye guhinduka kwa umusore ushima Imana by'ingofero Imana bayiha icyubahiro kubera yuko ntago Imana ari abantu nawe mama pasteri mureke dufatanye dusengere aba bene data kandi ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo hari abasore b'abapfapfa n'abasore b'ibigoryi sore muri abo sindi uri ikigoryi uri umupfapfa muri abo sindi nta yandi ariko ukeneye mwuka wera kwa ukeneye mwuka wera ukeneye mwuka wera ndamukeneye ntari ubwo bisobanuye ko ari umupfu ugiye ukeneye kuzuka umupfu ntagaburana n'abazima hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi inzu y'Imana haba abatunganye bora uyu musore wavuze ko ari umushuti kari umwe nyine ni umusore wanjye dushaka kujyana wamweretse Uwiteka rwose ko ntari kubona aho gusengera waraduhamagaye twanga kukwegera ngo tugufashe nyine tumenyanye vuba ariko ko kunzanye ngo nsengere byumvikana nyine nta kibazo Blakakati haleluya Blakakati amen amen injango y'umukara
mu izina rya Yesu, injangwe y'umukara, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, injangwe y'umukara, mu izina rya Yesu, hano uri kuboniga mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, twirukanye imbaraga z'abadayimoni, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mwuka wera, aba ni abana bawe, baragukeneye, urabazi cyane bagiye kure yawe, n'ukuri Mana, bagarutse imbere y'ubwiza bwawe, kandi uhora ku ntebe y'imbabazi, wadupfiriye ku musaraba, n'aka kanya nabo barabapfiriye, nabo baragarutse. Mwami, nabo ongera ubagarukaho ubagirire imbabazi. Uyu mwana w'umukobwa Bora uramuzi, yarakurimbiye. Haleluya. Ibuka turirimbana muri korali, N'ukuri. ibuka cya gihe, ibuka rya jwi rye, Mugarukeho Kristo. yagiye hanze ahura n'ibibi, ariko yongeye yagarutse, kandi waravuze ngo ngira imbabazi, waravuze ngo nimuze munsanga barushye n'abaremerewe ndabaruhura. Na Bora wamuruhura, n'uyu musore wamuruhura, umwibukiraho icyo wabakuraho, imirimo imyuka mibi babaterereje turayirukanye mu izina rya jambo, iyi myuka turayirukanye, imbaraga zawe ziganze imyuka Yesu, turayirukanye mu izina rya imbaraga Yesu. zawe Icyo ziganze dukeneye nuko tubabona mu nzu muri aka yawe, kanya, Uwiteka Mana nyir'ingabo, wongere ubagereho, ni ukuri tuzamuye amajwi yacu, wongere ni ukuri ukomande Mwami, kugira ngo imitima yawe. utwumve wumve gutaka Oh, kwacu, haleluya. n'aba tubazamuye mu biganza byacu, turabakweretse, kugira ngo ubagirire imbabazi, ubagirire wongere ubagaruke. neza. Uwiteka Mana ubameneye nyir'ingabo rero, amaraso Kristo nabo ni ukuri Mwami, barimo turabakweretse, y'amaraso barebeho yawe, bagarukeho bibagize ibyo bakoze, Igiciro ubagirire cyinshi. imbabazi. Uyu musore Aba nabo Mwami, barimo mukure mu imyuka bameneye. y'abadayimoni, mukure mu kunywa inzoga, Amen, mukure mu amen. busambanyi, mukure mu byahura nabyo, mu izina rya Yesu. Bagaruke mu nzu yawe, kuririmbira, gukorere nibyo Uwiteka kandi Mana ijambo ry'Imana nyir'ingabo, rirambwira ngo ati hari abadayimoni, ati abadayimoni bakurwamo n'imigeri, ati n'inshyi. mu izina rya Yesu, Musore, amina, mu amina, izina rya Yesu, amina. mu izina Musore, rya Yesu, musore, mu izina rya Yesu. mu rugo mufite injangwe y'umukara, ntabwo tubigira ibanga ko nkubonye umeze nk'ufite umutwe w'injangwe y'umukara. ntabwo nzi Uremera kwakira umwami Yesu n'agakiza? Guki? Bora, Uwiteka igihe twari turi gusenga anyeretse uri ahantu wicaye uri kurira, mbona hari injangwe y'umukara ikuryamyeho, Izina rya Yesu, ngiye kubona nkabona injangwe y'umukara ifite umutwe w'umugabo wawe. izina rya Yesu. Mu izina Ndangije rya ngiye Yesu. kubona mbona mu kandi akanya gatoya mbona ku mupaka w'i Bugande, Haleluya, haleluya, mbona ku mupaka w'u Bugande atorotse agenda, haleluya. agenda gutya, Mwuka wera, mwuka wera. agenda gutya. Turakumva, nshaka kubona Eh, akazi eh. n'umukunzi wawe Ceceka nta mupfu uvuga, Uwiteka akugenza umeze nk'umupfu. mpagaze turakumva papa. imbabazi Mwuka wera, Aracyateze Imana ibiganza. irangije irambwira ngo manuka, mwuka inyereka Bora ukoze Imana, umwana wasirimbiye Imana, Yego. umwana warimbiye Imana, Urabyibutse. umwana watarikiye Imana, Urabyibutse papa, umwana warimbiye Imana. urabyibutse. Ari kurira, hari akana kari mu nda ye, izina rya Yesu, mbona wa mugabo we afite umutwe umeze nk'uw'injangwe y'umukara, ari ku mupaka w'i Bugande ari kwambuka. Imana Bora. Bora yabuze ipfunwe. kiri icyo gihe nyamara nshaka kubona akazi n'umukunzi wawe Ceceka nta mupfu uvuga, nta mupfu uvuga mu bazima, hano turi mu bazima. Bora, Uwiteka arakurokoye, Uwiteka arakurokoye, haguruka, haguruka nk'aho Uwiteka akurokoye. garukiraho ngaho, Zamura amaboko, ushimira Imana. ko ikuriho Imana iravuga ngo ikosa Mukaroti yakoze ni uguhindukira akareba inyuma, nawe katakata, Uwiteka aragukatishije, Uwiteka agukatishije, Uwiteka agukatishije. Komeza inzira, komeza inzira, komeza inzira, komeza inzira z'amasengesho, komeza wakoze. umujyanye heza kawe Nawe wa musore uva mu Injangwe y'umukara, ko wuzuye abadayimoni benshi cyane. wanjye wamujyanye hehe Wuzuye abadayimoni benshi niba cyane. mubona Uwiteka aravuze ngo cecekera imbere y'Uwiteka, Bitandukanye. cegekera imbere. Numara kujya mu mazi menshi, maze kuvaho imyuka yose, kiri icyo gihe cyo gukorera Imana umuntu uri atarangara. habi cyane, uri kuzimu bakujyanye kuzimu. Uriya mupfapfa ibyo ni mu mugani umusengera muri Uwiteka amukorera imyuka mibi, Bagushyizeho imyuka, imyuka itatu. Yamana ihindura. Emera ukire, emera Bora, Bora, ukire. kazima. Uwiteka arebye ubwiza bwawe, Ugaragara nk'injangwe. Uwiteka, Arimo aragaragara nk'injangwe. Uwiteka tazi udukoze isoni, yabonye ubwiza bwawe,
ubona ko udakwiriye abapfapfa. Amina. Uwiteka arebye harya ibi musigaye mubyita Amabuno. ariko ariko musigaye mubyita Nyashi. aha Iteka navuga nyashi. Uwiteka nawe ajyana n'ibihe bigezweho. Kavuga nyashi. Urumva Uwiteka nawe akunda abajene sibyo? Akunda abana bato. Ubure twese kugenda bora. Uwiteka utekereza ko ari ubupfapfa. Buryo yatumize nyashi zijyanwa n'abapfapfa. Nusubira n'Uwiteka avuga nyashi. Wabyita nyashi ariko ibyiza byagenewe abakozi b'Imana, abatambyi, abarewe. Wasomye abarewe igitabo cy'abarewe? Ubwo rero pastor, ubwo rero ngo nyine reka ngende nyizwe ubundi unshakire umugore w'inuze nako umugabo w'umugokore. Ariko nanone cyangwa ngende nsenge Imana imwumve. Kandi Uwiteka anyeretse ko hano hafite iki? Hehe. Hano Si samataye se. Ku kibuno nta kintu mfiteho. Kibuno. Ikibibi. Dukwiriye kugisengera Uwiteka akagisha umugisha kuko hari imivumo n'imitongero bakizemo. None se pastor. Imana. Haleluya mana, ndabibona. Wari ufite nyogokuru? Wari umufite? Nari mufite. Wari umufite? Ariho cyangwa ntariho? Ntahuri. Dore ndamubonamo hano, ndamubona. Mu kibibi se? Ceceka Uwiteka ntago aratumuvuga. Bora. Ukwiriye kuza ngasengera ikibibi cyawe. Pastor, nkikuramo ubusa. Uwiteka akeneye kukubona. Uwiteka ureba ahantu hose kandi ubona byose. Icyo kibi wakinyeretse? Uwiteka wakinyeretse. Ugomba kuza. Hari umwuka mibi. Mbonye agakecuru. Nyogokuru wawe yari umukecuru? None nyogokuru mva atari mukecuru nyine. Imana iramunyeretse. None se ubureka pastor akankubuza. Yaguterereje imyuka mibi. None se ubu nta nubwo wanansengera gutyo ngo kigende ntakuyemo. Ndagukuramo nta kibazo. Ndabizi gukuramo birakugora kandi byiza Uwiteka yabiremeye. Uvuga ngo Uwiteka ibyiza yabiremeye abeza. Ibyiza Uwiteka yabiremeye abeza. Abeza nabahe n'abakozi b'Imana. Uvuga ngo yego ntabwo uhakanye Uwiteka, ntabwo uhakanye ijambo ry'Imana. Yego da. Aha. Nuko rero umukozi w'Imana uzi nuwuhe? Umushumba. Uvuga ngo Umushumba. Ugomba kumwereka ibyiza byawe byose. Imana iduha umugisha. Okay. Kobwa. Nyuma kumva icyo Uwiteka avugana nawe. Ufashe uwo mwanzuro? Nyine niba ari Imana yakuntumyeho gusa umwuka wera nawusuzugura gute nyine ubwo ndabyemeye. Uwiteka agumugisha. Ko wemeye kumva ijambo ry'Uwiteka. Mutwari utabandi. Amina. Tugende tumane ko rwanda tugusengere. Byose tugomba gukwiriye gusengera byose. Pastor. Ay, Deborah. Mahoro y'Imana bane nawe. Ura mama pastor. Deborah, uraho umukozi w'Imana? Muraho. Wabaye iki mukobwa wanjye? Ntacyo. Deborah. Umeze neza? Shandaho. Ndashima Imana. Uvuye gushaka umukozi wo mu rugo? Uyu muntu Oya. Asa na bose. Uyu nguyu ni sheri wanjye nyine turi gupanga ku bana. Ku bana n'uyu nguyu? Uyu. Munsi bwe nk'umugabo n'umugore? Buri Imana yabyemeje. Ariko shamaje. Yadaceka. Twabibonye gusa baje. Wambaye gutyo. Wari uvuye muri dushe? Wibagiwe kwambara.
ese wanambaye ubusa uje ukuntu asanzwe yambara nk'umukozi imyenda urayisanga aho wari ugiye oya nyine nyine pastor imyenda bari kuyibazanira oya barabizi kugira ngo yambare nk'abakecuru barabizi uwo nta kantu uretse kuvuga we twabibonye barabizi nyine urusengero barazifunze nyine ariko n'ubundi nsengera mu rugo ariko nyine nabonye no kwambara gutya n'undi ndambaye nuko Debora insengero ntabwo bazifungiranyemo imyenda kugira ngo uzigende utambaye reka tukujyane twari tugiye gusenga twari tugiye kwambaza Imana uyu hariya mbwe kari umugabo wambwe kari umukozi wambwe kari wabyemera tukajyana tugiye gusenga twenda ko bana noneho Debora yego ukuntu gahunda imeze reka tugende tujye kumwereka Imana turebe Imana nimushima ariko unahindura imyambaro ariko kwambara urabanza ujya kwambara mu rugo cyangwa tugende muratambaye tugende nta kibazo Imana izi byose tugende nyine umva se tuwe tugende gusenga kumva wenda tureke Imana yatugira neza tukabana neza sibyo tugende nta kibazo amapasiteri ikintu mbonye Debora mbere akiririmba ibintu bye byasaga kuriya mu izina rya Yesu ya pastor oya rero se kandi kari agaciro mu mapasiteri ariko Yesu ariko nyine Uwiteka aratuzi oya atuzi cyane kandi atuzi kurusha uko twizi buriya nyine afite uko azabigenza ariko tumufashe tumube hafi